iyobokamana kuri radiyo Salus. Haleluya! Amen! Haleluya! Amen! Imana ishimwe cyane. Nyagasani Yezu nabane namwe. Allahu akbar, Allahu akbar. Sekazaganya kugira Imana. Nasira guye umusambi waguye ku rugo nsiga bahamba ndahambira. Sobanukirwa ukwemera kwawe kuri radiyo Salus. Dear Akoti, my sister, welcome to another Mystery Religion of Babylon video in the series. Today we're really going to focus on the origin of the cross. This is a huge one. We're going to have a lot of information today, so bear with me. But it's very, very important that we learn the true origins of where this symbol came from, because there's tons of people who have it tattooed on their bodies, who have it wrapped around their necks with the cross necklace. All of the churches seem to have them everywhere. So we're going to really dive deep into the origin of the cross today. But of course, before we do, just want to shout out the Facebook group that we do have going. Inkomoko y'umusaraba ukunze gukoreshwa cyane mu madini yemera Yesu Kristo nk'umucunguzi ntikunze kuvugwaho rumwe n'abantu batandukanye, ndetse benshi bakavuga ko ari ikimenyetso cya gipagani kurusha uko waba icya gikristo. Ku madini aha agaciro umusaraba ndetse akawufata nk'ikimenyetso, ndetse by'umwihariko cy'ibanze kiranga imyemerere yabo, aho benshi bashingira kuko Yesu Kristo yabambweho, bityo ukaba ari ikimenyetso cyo gucungurwa kwabo. Ibimenyetso byinshi biri mu nzu ndangamurage y'Abongereza birimo ibigaragaza Imanakazi y'Abagiriki ba kera iri ku ruhande rw'umusaraba, aho abahanga bagaragaza ko umusaraba wabayeho ibinyejana byinshi mbere y'ivuka ry'amadini ya gikristo, ndetse bikemezwa ko ufite inkomoko mu Banyababuloni ba kera mbere y'uko kwera ukagera mu bindi bice by'isi. Kandi ugera ahantu hashyinguye umuntu uzasanga barashyizeho igiti gihagaze n'ikindi gitambitse ku gihagaze, ariko nanone tukabyita umusaraba. Ibi kandi ntiwasiba kubibona no ku nsengero za gikristo, aho uzasanga ikimenyetso cy'umusaraba. Ese iki kimenyetso cy'umusaraba cyaje ryari? Ese wabayeho mu gihe cya Yesu cyangwa wahozeho? Ese ubundi usobanura iki mu gukoreshwa mu buryo butandukanye? Ndabasuhuje mwese. Iki ni ikiganiro iyobokamana, ikiganiro cya radiyo Salus. Ugikurikira buri wa gatatu saa 7 n'igice, ndetse no ku cyumweru saa 9 n'igice z'umugoroba. Ukigutegurira nkakikugezaho, ndi Justin Nkunzimana. Ikaze kuri mwese. 가슴이 쉴 수 있게 그댈 잊고서 편하게 숨 쉴 수 있다면 살아있는 동안에 그대일 텐데 이제 뒤척거릴 나의 모습뿐일 텐데 미워할 수 없어서 who I'm referring to, and so that you know. So when I refer to our God, our Creator, our Father, I call Him by His name Yahuwah, so that you will always know who I'm referring to when I say Yahuwah, or His shortened version of the name, which is Yah. So whenever I say Yah or Yahuwah, just know I'm referring to our Father, our Creator. 사랑하면 할수록 상처뿐인데 ubundi umusaraba ukura inkomoko mu gihugu cya Babuloni y'Abakaludaya, ikaba ari agace kabarizwa mu majyepfo ya Bagdad y'ubu ngubu, hagati y'imigezi ya Tigre na Efurate, aho ni mu gihugu cya Iraq. Nyuma gatoya ikoresha ry'umusaraba ryakomeje gukwira no mu bihugu by'Ubushinwa, Ubuhinde ndetse no mu bice bya Afurika, cyane cyane nko mu Misiri ndetse no mu bindi bice by'isi mbere y'itangira ry'Ubukristo. Ubundi umusaraba ugitangira gukoreshwa wari ikimenyetso cy'ubupagani, aho ugaragazwaga n'inyuguti ya ta, inyuguti itangira izina Tamuzi. Icyo kikaba ari ikigirwamana cy'Abanyababuloni cyari gishinzwe ibyo kurya n'ibimera rusange. Mu Burayi cyane cyane mu gace karimo Ubutaliyani bw'ubu,
Bivugwa ko mu myaka myinshi mbere y'igihe cyacu bakoreshaga umusaraba mu gusenga ibigirwamana maze bakanawushyira ku mva z'abantu nk'ikimenyetso cyo kwirinda imyuka mibi. Iki gikorwa kandi kikaba cyarakwiriye ku isi hose ndetse no kugeza ku gace dutuyemo nk'uko mujya mubibona. Mu gihugu cya Misiri cyangwa Egiputa umusaraba wabaga ufite ishusho itandukanye niyo tumenyereye. Uwo musaraba wawo witwaga anki, aho igice cyawo cyo hejuru cyari uruziga, ukaba ari ikimenyetso cy'ubuzima buhoraho ndetse n'ikimenyetso cy'uburumbuke. Akaba ari niyo mpamvu iki kimenyetso cyashyirwaga ku mva z'abami babo bitwaga ba Farawo, kuko bafatwaga nk'imana zidapfa. Amateka agaragaza ko abakristo benshi batandukanye bagiye bashinjwa gusenga umusaraba nyuma y'ipfa rya Yesu Kristo. Amatorero ya Kiliziya Gatolika ya Roma ndetse na Orthodoxe yo mu Burasirazuba ngo yakoreshaga umusaraba mu rwego rwo kwibanda ku idini, kimwe na paruwasi zimwe z'abaluteriyani n'abangilikani. Amateka avuga kandi ko mu ntangiriro z'ikinyejana cya 5 Mutagatifu Patiri wa Kristo n'uruziga rw'abapagani. Ibi bigereranya imana y'izuba y'abaserite, cyangwa se bigasobanura ko cyaba ari ikigereranyo cy'ubukuru bwa Yesu Kristo hejuru y'imana y'izuba. Abasesenguzi kandi bavuga ko bishoboka ko ari urugero rw'ubusabane guhuza amadini abiri cyangwa menshi. Urebye ko ubukristo bw'abaserite bwagumanye imyizerere n'imigenzo myinshi y'ubupagani, bivuga ko nta musaraba w'abaserite warokotse kuva muri icyo gihe cya mbere y'ubukristo muri Irlande. Ibimenyetso byinshi bitandukanye byerekana ko umusaraba wakoreshejwe kuva na kera mu binyejana bya mbere y'ubukristo. Bavuga ko umusaraba waturutse ku banyababiloni ba kera mbere y'uko ukwira mu bindi bice by'isi nka Siriya, Misiri, Ubugereki, Ubuhinde na Mexico. Umusaraba wabanjirije ubukristo wakoreshwaga nk'ikimenyetso cy'idini kandi nk'umutako mu banyamisiri, cyane cyane utibagiwe n'abanyasiriya, abagereki, abaperesi, abanyaburayi ndetse no mu bice bimwe bya Afurika. Abahanga batandukanye bavuga ko ikoreshwa ry'umusaraba cyane cyane byari bifitanye isano n'imyizerere n'imyemerere. Urubuga www.trace.com ruvuga ko umusaraba wabanjirije ubukristo wabayeho mu buryo bubiri: umusaraba wa Tao n'umusaraba wa Svastika cyangwa se umusaraba wa Philote. Iyo bavuze umusaraba wa Tao ni umusaraba usa n'inyuguti nkuru ya T. Ku rundi ruhande umusaraba wa Philophos usa n'inyuguti enye nkuru y'ikigereki G. Umusaraba ufite inyuguti ya T wabanje gukoreshwa gipagani, nyuma kandi ngo waje kwemerwa n'abakristo bo muri Egiputa, aho ikoreshwa ryawo ryabaye rusange. Kubera iyo mpamvu umusaraba wa T rimwe na rimwe witwaga umusaraba wa Misiri. Ibimenyetso byerekana ikoreshwa ry'umusaraba mbere y'ivuka rya Yesu Kristo biboneka mu nzu ndangamurage y'Ubwongereza ku mikorere y'umwami Sam Seville wa Ashuri. Uretse ibyo, ikigirwamana Diana cyo mu Bugereki bwa kera nacyo cyerekanwa mu ishusho y'umusaraba. Haruguru, umusaraba wa gikristo ni nk'ikimenyetso gifite inkomoko mu pagani bwa kera. Gukoresha umusaraba nk'ikimenyetso cya gikristo byatangiye nyuma y'igihe cya Constantine, cyabaye ibinyejana 3 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo. Kubavuga no gupfa kwa Yesu ku musaraba ngo byatanze ibisobanuro bishya mu gukoresha umusaraba mu Kristo. Mbere y'urupfu rwa Yesu ku musaraba, umusaraba wakoreshwaga wonyine mu bakristo. Igisobanuro cyawo cyari ukugarukira Imana mu gihe umuntu yagiye akora ibikorwa bitishimirwa nayo. Iyo umusaraba wubahwaga, byasobanuraga ko ugarukiye Imana ukaba wemeye guhabwa imbabazi. Nyuma ya Constantine, gukoresha umusaraba byemewe nk'ikimenyetso cy'ubukristo. Mu mateka ya gikristo kandi, igice kizwi cyane cyo mu kinyejana cya 3 cy'ubukorikori n'ubugeni bw'Abaroma aricyo cyitwa Examenus Graffito, cyerekana abantu babiri bafite umutwe w'indogobe, amaboko arambuye ndetse n'umusaraba umeze nk'inyuguti ya T. Handitseho amagambo babwiye haruguru, bigenekereje mu kinyarwanda bisobanura ngo Alexamenos asenga Imana ye. Mbibutse ubukristo icyo gihe cyari ikizira mu bwami bw'Abaroma, kandi ubukristo bwafatwaga nk'idini ry'abapfu. Mu gihe cy'ubwami bw'Abaroma kandi nabwo umwami Yesu yabambwe. Umusaraba rero wafatwaga nk'ikimenyetso cy'umubabaro ukabije cyangwa se iyicarubozo ryari rigenewe abacakara, abakoze ibyaha bikomeye ndetse n'abigometse ku butegetsi. Icyakora kubamba abantu ntabwo byatangiye ku bw'Abaroma, ahubwo byakobotse ku Baperesi. Hanyuma Abaroma bari bo bakwirakwiza kandi bakoresha uburyo bwo kwica abantu. Nubwo twabonye ko hari abantu bafataga umusaraba nk'ikimenyetso cy'ubuzima ndetse n'uburinzi,
abaperesi bamwe n'abaroma bawufataga nk'ikimenyetso kibi ndetse n'umuvumo, ku buryo urupfu rw'uwo musaraba rwafatwaga nk'urupfu rwa kinyamaswa kurenza ubundi buryo bwose mu mateka ya kiremwamuntu, aho uwabambwaga yapfaga kubera kubura ogisijene gahoro gahoro, akicwa n'izuba, imibabaro ndetse no kunegurwa na rubanda. Ku butegetsi bw'abaroma hariho n'ubundi buryo bwinshi bicagamo abantu, nko guterwa amabuye, kumanika umuntu mu mugozi ndetse n'ubundi buryo bwinshi, ariko wakwibaza kuki Yesu yahisemo gupfa muri buriya buryo twabonye kurusha ubundi bubi. Mu kinyejana cya 5 haje inkuru zivuga ko ibice by'imisaraba byavumbuwe na nyina wa Constantine ari witwaga Helena, byavumbuwe mu bucukuzi bw'ibyaranze amateka y'abakristo. Abizera Yesu Kristo bavuze ko gukira mu buryo bw'igitangaza byabayeho igihe umugore urwaye yakoraga ku gice kimwe, maze bihamwa ko cyari igice cy'umusaraba nyirizina wa Yesu Kristo. Constantine yubatse urusengero runini rwitwa Martyrium, nuko bavuga ko ari imva ya Yesu. Mu kwizihiza gutaha urwo rusengero byafashwe nk'umunsi mukuru wo gushyirwa hejuru k'umusaraba, kuko tubikesha urubuga theconversation.com. mu gihe gusenyuka kwa Kiliziya Gatolika bamwe bakayiyomoraho, abakristo Gatolika n'andi matorero ya gikristo bizihiza umunsi mukuru w'umusaraba mutagatifu. Hamwe n'ibirori abakristo bibuka ubuzima bwa Yesu Kristo, cyane cyane urupfu rwe rwakijijwe ku musaraba, hamwe n'izuka rye nyuma, aho bizera ko bibaha isezerano ry'imbabazi ndetse n'ubugingo buhoraho. Ibi birori bifite imizi mu bihe bya kera, igihe umusaraba wabayeho igice cy'ingenzi mu buhanzi bwa gikristo ndetse no gusenga. Ku bakristo umusaraba wari ufite ibisobanuro byimbitse, byavugaga ko basobanukiwe urupfu rwa Kristo ku musaraba. Izuka kandi ryari ikimenyetso cy'intsinzi ya Kristo ku byaha n'urupfu. Abizera bizera ko bashobora kugira uruhare muri iyi ntsinzi babatizwa, bababarirwa ibyaha byashize kandi bakavuka mu buzima bushya, mbega mu muryango wa gikristo. Umusaraba wigeze kandi ku buryo buteye isoni bwo kwicwa ku bagizi ba nabi, aho wabaye n'ikimenyetso cyiganje cya gikristo n'ubukristo muri rusange. Ariko umusaraba rimwe na rimwe wafashe ibisobanuro byijimye, nk'ikimenyetso cyo gutotezwa, urugomo ndetse n'ivanguramoko. Ahagana mu mwaka w'1795 mu gihugu cya Lituania cyatsinzwe n'Uburusiya maze burakigarurira, kiba kimwe mu bigize ubwami bw'Uburusiya. Abanyalituania bigometse kuba batsinze. Mu mwaka w'1783 bakoze imyigaragambyo, maze benshi muri bo barayizira. Igihe imibiri yabo itashoboraga kuboneka, bene wabo batangiye gushyira imisaraba nk'ikimenyetso ku musozi, aho bibukaga ko ari ababo bapfuye. Mu mwaka w'1948 guverinoma y'Abasoviyeti yabonaga ko kuba barashyize imisaraba myinshi kuri uwo musozi ari nk'ikimenyetso cyo kubigomekaho, bityo bakoze ibishoboka byose kugira ngo babibakureho. Abarusiya bagerageje gukuraho iyo misaraba, ariko abanyalituania banze kuva ku izima, kuko bamwe bagarukaga mu gicuku bagasimbuza iyo bakuyeho. Uyu musozi witiriwe umusozi w'imisaraba kubera imisaraba iriho. Ni umusozi ufite uburebure bwa metero 10 gusa, ariko ufite imisaraba irenga 200,000. Ibi biratwerekeza ku migenzo natwe tuzi uyu munsi wa none. Iyo bashyinguye umuntu, kumva bashyiraho umusaraba. Ese ibi bivuze iki? Twifashishije urubuga funnelguide.co.uk, ivuga ko abakristo muri rusange bizera ko umusaraba ari ikimenyetso cya gikristo cyo kwizera n'ibyiringiro by'izuka n'ubugingo buhoraho mu ijuru. Iyo ni imwe mu mpamvu zituma iyo umuntu apfuye cyangwa se yitabye Imana nk'uko benshi babivugwa, bashyiraho ikimenyetso cy'umusaraba, kuko baba bafite ibyiringiro ko azazuka akabona ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu mu nkuru haruguru maze kukubwira, kwari kugira ngo wumve ibyiringiro abantu baba bafitiye umusaraba. Ku musaraba wabambweho Yesu Kristo bashyizeho amagambo atandukanye n'andi bashyiraga mu misaraba yose, aho banditseho ngo Yesu w'i Nazareti, umwami w'Abayuda. Kugeza uyu munsi umusaraba ukoreshwa nk'ikimenyetso cya gikristo mu bikorwa rusange, amatorero yaba y'Abagatolika ndetse n'Abaprotestanti. Imisaraba kandi bifite aho yashyizwe, ibajwe cyangwa ishushanyijwe ku miryango, amadirishya, hejuru n'inkuta z'inyubako zabo z'ayo matorero. Wonderful Tunes for Subscribe and Like Share. 미워할 수 없어서 잊을 수
abakristo benshi ku isi bambara umusaraba ku ijosi, impeta ku myenda, ku minyururu n'ahandi. Uretse ibyo kandi abakristo benshi cyane cyane abagatolika bakora ikimenyetso cy'umusaraba mu gihe cyo gusenga. Iyo bakora ikimenyetso cy'umusaraba, abantu bakora ku gahanga, mu gituza, hanyuma ku rutugu. Benshi bizera ko ikimenyetso cy'umusaraba gifite akamaro mu kubarinda ibibi no kwirukana imyuka mibi. Ku madini n'amatorero yizera Yesu kandi akanamukurikiza, ngo bizera ko Yesu yabambwe ku musaraba ku munsi wa gatatu akazuka. Hari n'andi madini amwe n'amwe atemera ko Yesu Kristo yabambwe ku musaraba. Icyo gihe uzabona bamushushanyije abambwe ku giti kimwe, amaboko agerekeranije n'amaguru agerekeranije nk'uko bamushinzemo imisumari. Uku kubambwa ku giti tubabwiye haruguru kandi niho abenshi bahera bavuga ko iyo bavuze igiti ntabwo ari igiti gisanzwe, kuko n'ubundi umusaraba wabaga ari igiti, bityo rero ntabwo bisobanuye ko cyari igiti gisanzwe. Ibi kandi bakabivuga bashingiye ku migenzereze y'Abayahudi ko iyo umuntu yabaga hamwe n'ibyaha bibi bikabije bamuhanishaga kumanikwa ku musaraba. Iyi ni nayo mpamvu Yesu Kristo yabambanywe n'ibisambo bibiri, kuko byari byahamwe n'ibyaha kandi ari byo bihano byari guhabwa. Rero na Yesu yajyanyweyo kuko nawe yari ari gushinjwa ibyaha bikomeye, cyane cyane ko ngo yiyitaga umwami w'Abayahudi. Ngo rero nta kindi gihano yari akwiye guhabwa, kuko ngo nicyo cyari kimukwiriye kubw'uburemere bw'icyaha yari yakoze. 다른 시간에 다른 곳에서 만나 사랑했다면 우린 지금 행복했을까? 살아있는 동안엔 그대일 텐데 이제 Rwanda Hot News. So according to Vine's Expository Dictionary of New Testament Words, it says staros denotes primarily an upright pole or stake. Both the noun and the verb staru, to fasten to a stake or pole, are originally to be distinguished from the ecclesiastical form of the two-beamed cross. The shape of the latter had its origin in ancient Chaldea or Babylon and was used as the symbol of the god Tammuz, being in the shape of the mystic Tau, or the initial of his name. Ibyo kuba Yesu yaba yarabambwe ku giti cyangwa ku musaraba byatumye hari amadini menshi atandukana atumvikanye. Amavanjiri amwe yo hambere, by'umwihariko nk'ivanjiri ya Thomas itarigezwe igaragazwa muri Bibiliya, ntabwo irimo inkuru zivuga ku kubambwa kwa Yesu, ahubwo bahitamo kwibanda ku nyigisho ze. Ariko urupfu rwa Yesu, kubambwa, ni kimwe mu bintu amavanjiri yose uko ari ane yose ashyiramo ibyabaye kubambwa mu buryo bwabo butandukanye. Kugeza uyu munsi, umusaraba ni ikimenyetso gikoreshwa ahantu henshi hatandukanye, nko mu nsengero, ku bituro by'abantu. Hari abo usanga bafite icyo kimenyetso mu nzu zabo, ku myenda, ku bikomo n'imiringa ndetse n'ahandi. Ni ikimenyetso gifite ibisobanuro bitandukanye bitewe n'aho cyakoreshejwe ndetse n'abagikoresheje. Gusa kandi kikaba kizwi cyane mu buryo bwa gikristo, yewe na benshi bagikoresha ni uko baba bazi ko ari Yesu Kristo yabambwe, bityo ko bafite ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Wakoze kubana natwe nshuti muvandimwe. Iki cyari Rwanda Hot News. Kora subscribe, like, share mu byubona byinshi bitandukanye. Murakoze.